reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane wowe udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aho uherereye hose. Rero reka nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Nshuti mukundwa, rero nyemera turebere hamwe izi breaking news. Ni inkuru ikomeje kugenda igaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni inkuru natwe irimo iratugeraho muri kano kanya. Ni ibintu byaje gutera abantu benshi ubwoba ndetse bikaba byaje no kubatera urujijo, dore ko abaje kuba babyibonera imbona nkubone bakomeje kugenda batangaza ko ari ibintu byaje kuba byabatera ubwoba. Ni isoko riherereye hano mu karere ka Rubavu. Ibyo umugabo yaje kuba yahakorera byakuye abantu benshi umutima ndetse abandi nabo bibatera ubwoba. Ni umugabo rero waje gufatanwa ibijurano, yafatanywe ibyo yari yibye muri iri soko riri hano muri kano karere ka Rubavu, ariko ibyo yaje kuba yakora byakuye abantu benshi umutima ndetse benshi bakwira imishwaro barirukanka, dore ko iyi nkuru yakomeje kugenda igaruka hano muri kano karere ka Rubavu muri iri soko, aho uyu mugabo yaje kuba yakora ibintu ndetse ibi bintu bikaba byateye abantu benshi ubwoba. Icyo tugusaba rero ni ukudutega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze kubasha gusobanukirwa neza iby'amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri kano karere ka Rubavu. Ibyo uyu mugabo yaje kuhakorera byakuye abantu benshi umutima ndetse abandi benshi bakwira imishwaro barirukanka abari hafi aha ngaha yaho uyu mugabo yaje kuba yakorera ibi bintu. Ni rero byakomeje kugenda bigaruka haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Iyi nkuru yakomeje kugenda itrendinga cyane, rero natwe twari tuje kugira ngo tube twabagezaho update z'aya makuru akomeje kugenda rero agaruka hano muri kano karere ka Rubavu by'ibi bintu rero uyu mugabo yaje kuba yakora, dore ko ari ibintu bidasanzwe yaje kuba yakora nk'uko nawe uri buze kuba wabasha kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru. Mbere y'uko rero tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka twisabire kandi kuri subscribe cyangwa se sabone, hanyuma ntibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu ujye yabona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane rero, reba munsi ya video yawe urabona hano handitse sabone cyangwa se subscribe, ubundi hakandi ntibagiwe no gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere. Kora share cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like, ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushishozi bwinshi cyane, amakuru yizewe cyane. Nkwaye ikaze. Nkuko twari tubikomojeho, ni inkuru yakomeje kugenda igaruka hano mu karere ka Rubavu. Ni inkuru yakomeje kugenda itera abantu benshi ubwoba, aho umugabo hano mu karere ka Rubavu mu isoko rere hano mu karere ka Rubavu yaje kuba yakora ibintu bisa naho ari nkaho ari ibitangaza. Niba turi bubyite ibitangaza, niba turi twabyita ibya shitani, sinzi ngo turabyita gute, gusa ibintu yaje kuba yakora ni ibintu byakuye abantu benshi umutima ndetse benshi bakwira imishwaro barirukanka abari hafi ahangaha rero mu isoko aho yaje kuba yakorera ibi ngibi, bakaba birukanse kuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu, bakaba bazamutse bakajya aruguru ku musozi aho bakomeje rero kugenda barebera ibyo uyu mugabo yarakomeje kugenda akora. Bikaba rero bikomeje kugenda bigarukaho hano muri kano karere ka Rubavu ndetse byakuye abantu benshi umutima, kuko twaje kubitangarizwa na bamwe mu baturage bari muri iri soko baje kuba babona ibi uyu mugabo yaje gukora imbona nkubone. Badutangarije ko uyu mugabo ngo aturuka mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ngo yaraje kurema isoko cyangwa se yaraje mu isoko rirereye hano muri kano karere ka Rubavu. Akimara kuhagera rero ngo nibwo yaje gukora ikosa rikomeye cyane, aza gufata ibicuruzwa by'abandi ngaho yabipakiye mu gikapu yari afite. Birangira rero uyu mugabo aje kuba yabifatanwa, bivuze ngo yaje gufatanwa igihanga. Hano igihanga mvuga nta kindi ni uko yaje kuba yafatanwa ibyo yari yibye ndetse abifite mu gikapu. Uyu mugabo rero akimara gufatanwa bino bintu yari yibye, bikaba rero byateye urusaku rwinshi hano muri no soko rero muri kano karere ka Rubavu.
inzego z'umutekano zirahagera ndetse n'ubuyobozi bw'isoko nabwo burahagera. Bivuze inzego z'umutekano ndimo ndavuga ni inzego zishinzwe umutekano w'iri soko ngo zaje kuba zahagera rero zisobanuza icyaba kibaye aho ngaho. Rero aribwo ngo baje kugaragaza uyu mugabo w'umujura, aho rero ngo uyu mugabo yari yibye imyenda igiye itandukanye muri rino soko riherereye hano muri kano karere ka Rubavu. Ngo si ibyo bamusanganye gusa, dore ko ngo bamusanganye n'inkweto z'ubwoko bugiye butandukanye nabwo ngo bwari buri muri kino gikapu cyari kirimo iyi myenda yarabitsemo, aho ngo yarayibye abaturage barimo baracururiza hano muri rino soko riherereye hano muri kano karere ka Rubavu. Ndetse bikaba binagarukaho bivugwa ko ngo izi nkweto nazo ngo ari nyibano, bishoboka ko ngo nazo arizo yari yibye muri iri soko. Uyu mugabo rero akimara gufatwa ngo nibwo yaje akwikoza ku ruhande, ngo aza afite akandi igakapu, ngo nibwo ngo yaje kugafungura hahita havamo ikiyoka kinini. Iki kiyoka rero ngo nibwo yaje guhita asa naho agitamira abantu bari aho ngaho, bose bahita birukanka. Uyu mugabo rero ngo mu kandi kanya yise haza umukobwa. Uyu mukobwa nawe uvuga ko ngo nawe ashobora kuba aturuka muri kino gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo yegera uyu mugabo, ngo bagiye kubona babona nawe ahise ahinduka ikiyoka kinini, ndetse ngo n'imisatsi ye nayo ihita yizingurizamo inzoka nini. Aribwo ngo abantu benshi bakwiye imishwaro barirukanka. Bakimara kwirukanka rero nibwo ngo n'inzego zishinzwe umutekano zahise zihagera zije kureba ibije kuba byaba muri iryo soko hano muri kano karere ka Rubavu. Iyi nkuru reka bikomeje kugenda itrendinga igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, bikaba byaje gutera abantu benshi urujo ndetse binabatera ubwoba, bibaza niba uyu mugabo ari umupfumu cyangwa se niba yaba ari shitani nk'uko bikomeje kugenda bigarukaho. Bikaba byaje rero kuba byatera abantu benshi ubwoba ndetse bikaba byanabateye urujijo hano muri kano karere ka Rubavu. Muri rino soko rero hakaba hahise habamo icyo bita akavuyo, ariko icyaje gutangaza rero nuko ngo uyu mugabo ndetse n'uyu mukobwa bahise baburirwa irengero, abantu bagahita bababura, aho hakomeje kwibazwa rero niba ari amagini yari yaje hano muri rino soko riherereye hano muri kano karere ka Rubavu. Bikaba rero bikomeje kugenda byibazwaho cyane. Gusa ngo igikapu cyari kirimo iyi myenda n'inkweto ngo bakaba bagisize ahangaha bari bafatiwe, ariko bo we n'uyu mukobwa wari wahindutse inzoka ngo bakaba baje guhita baburirwa irengero. Nguko gayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri kano karere ka Rubavu, bikaba byateye abantu benshi ubwoba, aho uyu mugabo yaje gutungurana agakura ikiyoka mu gakapu yari afite, ndetse ku rundi ruhande n'umukobwa wari uhari nawe agahita ahinduka inzoka. Nguko bikomeje kugenda bigaruka ngo bari babiziranyeho ndetse bakaba bahise banaburirwa irengero. Nguko rero bikomeje kugenda rero bigaruka hano muri kano karere ka Rubavu. Niba ari ubwa mbere rero banye natwe ntacyo tugusaba, turagusaba ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe kugira ngo amakuru yacu ujye yabona 5 kuri 5. Ni ngiro cyane kuri subscribe cyangwa sabone, ubundi niho wagiye gukanda kwazogera kugira ngo tujye dushyiraho inkuru notification ujye uzibona uri mu bambere. Kuri share cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwagiye ko like ujye hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cya kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo ubinenge kugira tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero katugushimire, wakoze kubana natwe. Ciao ciao, amakuru nakagaruka.